Ngiye kubagezaho umuhanzi w'umunsi n'amateka ye. Umuhanzi w'umunsi uyu munsi turagaruka ko ni Niyo Bosco. Niyo Bosco, abafana be aho muri hose ndabasuhuje, Nyagasani nabaha umugisha utagabanyije. Ikaze, ndi umugaragu w'ibyegeranye n'amakuru pero le livre information fiable 5 sur 5, mbagezaho amakuru yizewe 5 kuri 5. Ese Niyo Bosco ni muntu ki? Niyo Bosco akaba yaratangiye gukoresha urubuga nka YouTube ku itariki 29 z'ukwa 11 2018, akaba amaze kurebwa na miliyoni 16 ku rubuga nka YouTube. Niyo Bosco akaba afite abasubscribers cyangwa se abantu bamukurikirana bangana n'281,000, akaba amaze kugeza indirimbo ku rubuga nka YouTube zingana na 27. Zimwe mu ndirimbo yagiye akora haza Urugi, Ubigenza Ute, Urwandiko, Ubumuntu, Hora, n'izindi zitandukanye yagiye akora zirenze kandi zikunzwe. Uyu muhanzi rero, kubera ikibazo afite abana nacyo cy'ubumuga, abantu benshi bakaba bakunze kuba cyangwa se ba manager be bakunda kumunyanganya, hari ibyo atajya abona abandi babona. Niba uri umukunzi we, ndagusuhuje, Nyagasani naguha umugisha utagabanyije. Nk'izo ndirimbo yagiye akora, zimwe zarakunzwe, zarebwe na za miliyoni. Ni umuhanzi mu kuzamuka kwe byari bitangaje cyane, umuntu umeze gutya akaba umuhanzi kandi uzi gucuranga neza gitari n'ibindi byuma bya muzika, ni ibintu byatangaje abantu cyane, bikabatera umuhate n'umurava wo kumushyigikira. Ya kuri uyu muyoboro twamamariza ubuntu tumaze kuba benshi, ariko ntabwo bari benshi bahagije, ariko uko bari, uko turi, tubwira ibyawe, business ukora twayimenya hano tukwamamariza ku buntu. Twigisha Icyongereza, tubagezaho indirimbo y'umunsi cyangwa se indirimbo nshya n'ibindi bitandukanye, amakuru ya politike, diplomasi cyangwa se n'intambara zibera mu bihugu bya Afurika. Tubagezaho amakuru yizewe 5 kuri 5 hano kuri uyu muyoboro. Uramenye niba wageze hano kuri uyu muyoboro, ntugende utavuze, utaba umeze nka cya kinyoni cyagiye kitavuze bita igishwi, ntabwo uri igitambambuga. Wakora like, comment, ibyifuzo n'ibitekerezo ni ingenzi. Kora s'abonner, partage cyangwa se like, share, ibyo byose ni ingenzi hano kugira ngo uyu muyoboro uzaguke, uyu muryango wanyu, nuko YouTube izawamamaze ugeze no ku bandi bantu bakeneye ubufasha dutanga nk'ubu ngubu. Hano uko tungana turi benshi, ntabwo dushobora kuba tudahagije ku kigero cyawe. Ahangaha rero watubwira business yawe tukakwamamariza. Twandikire muri comment ibyo wifuza kwamamaza. Mu minsi mikeya turaza kujya live, dutange nimero, ushaka kwamamaza azajya aduhamagara, ubundi atubwire ibye turi live. Niyo mpamvu gukora subscribe ni ukwiteganyiriza ubuziraherezo kuri uyu muryango, umuryango udaharanira inyungu, umuryango uharanira inyungu za buri wese. Nta muntu uhezwa, uburenganzira bwa muntu turabwubahiriza kandi byose tubikora neza. Murakoze cyane, naho muri video y'ubutaha, ndabakunda cyane.